Wanjye. Karibu kiriya mukobwa mwiza. Ah, sister, bite se? Hari ibyo wambikije? 700 amafaranga y'u Rwanda. 700 nyine. Urimo satani. Nitwajemo 20 hano, ariko nta kibazo, tusimbuka tugereyo. Turagenda se n'amafaranga umaye kuri ikigo? Ujya ufite 20. I don't want peace. I want problems always. Sister, waramutse se? Nari naramutse bitewe umwaka wawe uje kuntera. Ibyo reka tubireke. Ko waje kumparikira ku ishansiye, bite byawe? Wamuhirimbira se mu makorosi yose umuhanda ufite, wabonye impande yanjye ubundi ari ugomba guparika. Impande yawe ahangaha reka bisaba barabizi bose ko ari njyewe uhaparika. Amazina yawe barayasibye rero, ntagihari. Nta mpamvu n'imwe yo gusiba amazina y'aha ngaha, kuko barabizi ko ngiye karyarwo ni njyewe uparika aha ngaha. Bite wewe ifata ukaza kumparikira ku iseta? Ahubwo urakomeza kumbwejagura mu by'uruhande, ugenda ujya kure ahandi hantu uri buparike. Ntabwo ngiye mbwejagura kuko sindimba, ndavuga ndi umuntu. Urayugira ahubwo. Ndacyakubaza, gute wamparikiye ku iseta, bite byawe? Kugaragara njye biparitse se ntabyo ubona? Numvise naparitse, ntabyo ubona se? No nyine wahaparitse nkande? Nk'umunyonzi. Yaba umunyonzi koko, ntugaseke. Ubundi aha ngaha ni njyewe uhaparika ndi njyenyine, n'ikindi gihugu bitaba biratangiye. Ubwo noneho biratangiye, ataje abakiriya bose umunsi ni abanjye. Gabanya amagambo, tubitege amaso turebe ari abandi. Sha we, bireke, turaje. I don't want peace. I want problems. Karibu rata kiriya mwiza, karibu kiriya. Reka reka, wese nshobora kujyana nawe akantu kameze nkawe. Rata sister, twijyanire. Eh, tugende tugende bose, wari ugeze. Nanjye hariya ku muhanda kuzana amazi, uraca ngahe? Ni 1000 cyonyine. Hako hamukuba 1000. Hako sister, uzi ko wajya ukifata, arakubeshya rata. Nakubwiye ngo weziba. Sister, tujyane. Eh, twagenda twagenda bose. Egera hirya kandi umukiriya wanjye ajyeho neza yisanzuye, wegeje icyo kigare cyawe. Ubwira aga. Gira vuba mwana. Mugabanye umukirange. Ziba, egeza hirya. Ahubwo wambwira nimero nkaya kwishyura mbere. Nimero yanjye? Eh. 0790 314 756. Eh, 1000 1000. Ha, uzi ko mwasaze ngi-1000? Ziba kuri icyo kigare cyawe mu nzira, undi muntu yiparikire umukiriya wanjye ajyeho neza. Igare ryanjye wabona riri mu nzira? Watwaye umukiriya ukankuraho indi. Ariko se ubundi wowe uri umunyonzi cyangwa uri umuvugabutumwa? Ni umunyonzi utwara abantu, mvuga n'ubutumwa, mbabwira inzira nziza ko bagomba gutwarwa n'abantu bafite ubwenge. Cyangwa inzira rero mugenzi wawe nawe akure. Eh, mukiriya mwiza, mukiriya mwiza, uretse gato. Njye rero nyine kubera ntazi igare neza, n'umukiriya wanjye niwe untwara kugira ngo ntamutura hasi. Ngaho nyumvira, ugiye gutwarwa n'umuntu utazi. Nakubwiye weziba. Eh, reka nze, reka nze. Egera hirya mva ku igare neza, wamushenzi. Fasha. Kwa muganga barebe ko ugifite ubwonko mu mutwe. Ah, karyarwo karyarwo, mwaramutse. Ni fresh, ni fresh, ni fresh. Akuvuze rimwe twabyumva. Ah, ndashaka umuntu ungeze hano haruguru muri gare. Muri gare nta mafaranga 600 yonyine. Atandukane nabi wanyu wamuhimbira. 600 se wayahingiye? Ariko umusaza kuruje gutega uje gutuka. Gasazire muri gereza. Ahubwo we ngira amafaranga, dore mu rusengero barantegereje, hari abantu ngiye kubwiriza, we ngira vuba vuba. Nyine nakubwiye ngo ni amafaranga 600 kandi gabanya ubugoryi. Amafaranga 600? Yes. Amafaranga senkani twagiye. Yampaye, nturamenye ako kantu ni kabi. Wewe ugira ikibazo ujyaho ku igare. Nta wundi mubanza gutesha umutwe w'abantu. Ah, sisi turi mu kazi. Eh, ndi mu kazi, ndi mu kazi bose, ndi mu kazi. Eh, Nanjye hano hafi ku rusengero 500 uragifata. 500? Ah, bose basigira 200. Ni 500. Okay, sawa, jya aho ntwara rero. Uraba 500 ubundi ntwara. Ko ngiye ngutwaye nawe utura hasi. Ese naguha 500 nakwishyura? Reka mfashe igitabo ntarimo. Ese wa mugabo, kumuhaye 500, njye wari wamaye 60 kandi ukaba ugiye no kumutwara. Wakagabo nkwiyame nta hantu nkuzi. Ko njye ntabwo nyavugana n'utugabo tw'uduce. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite Sisi twakicara tukagenda. God have mercy upon us. Komera cyane boss. Komere, komere cyane. Umeze neza? Umeze neza. Ndabona uri mu kazi pe. Ni mu kazi. Nanjye ngiye kureba bicaye nabi hano hirya ku muhanda. Umuhanda? Ngiyeyo. Ngiye kureba abantu bose bicaye nabi. Wangezayo se? Uri kujya hehe ngo utware? Ngiye kora no kwisantere. Ku isanire? Yeah. Isanire ya hehe? Iya bita. Hajya bahita gute? Uguperereje bahita gute? Hasi umva utari ikigoryi, uri kumbwira isanire, ndayimenya gute? Urareba hari agakaritiye ushyira mu hirya guca. Hari n'imbere ndani. Ucyane mbese nyine kwa musumba bagabo. Ni kwa musumba bagabo ari hakurya. Niho ngiye. Ngezeyo. Umva rero wa mugabo, hariya muri iriya sanire tuhagena amafaranga 700. 700 amafaranga y'u Rwanda. 700 nyine. Urimo satani. Nitwajemo 20 hano. Ariko nta kibazo tusimbuka tugereyo. Turagenda se n'amafaranga umaye kuri ikigo? Njye mfite 20. Gahomera nk'upfarika gutya ubundi uzushyira ku igare. Tegereza uriya mukobwa ari uzi ugutware, kuko njyewe ntabwo nagutwara. Ni umukobwa ugiye kuntwara. Ntabwo ngigiye, ntabwo ngigiye pe. Ntabwo ngigiye, bivuyemo niwigendere. Afite nyashize. Nyasha arazifite zimwe zimeze nk'iza nyogokuru wawe. Mwaho komera rero. Komera, komera. Umva, nyasha nakubwiye zimeze nk'iza nyogokuru wawe wa kigoryi. Ziba. Urashize none. Urajya ku igare tugende. Hakiri hakiri nk'umukobwa. Ntaho najya. Nitegereza wagenda utagenda. Ibyo birakureba. Kanyaraza ikigoryi gusa. Ntaho najya ngenda. Ahangaha agenda sha ahangaha. Mugwi walandika. Yambi yambi sister, uri mu kazi se? Oya, akazi karangiye, narushe na hejuru. Ubwo uzatega ubutaha niba utari mu kazi. Uzatega ubutaha umusigare amahoro. Kasongo ye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh ye. Ako sister, uriya muntu uri kumubona gute? Hasi akarya wanzibyeho. Kandi ikintu kikubuza uba abakiriya iminsi yose ngo runwa rwawe. Umva rero twumvikane. Si wavuze ko washoje akazi? Yego. Uriya mukiriya rero uje mundekera aba ari wo ntwara, nanjye mbona igikoma cy'abana. Akazi nagasoje, ariko sinigeze nkubwira ko umukiriya uri buze ntari bumutware. Ngaho ngaho ujye unyura. Ese wumva utari ikigoryi? Have no fear. Wowe uzi ubwenge, ntiwatwaye abantu se ugakorera n'amafaranga? Uretse gato. Wese abizeze uriya mukiriya ni uwanjye. Karibu mukiriya, mukobwa mwiza. Sister, bite se? Hari ibyo wambikije? Ako se wa mukobwa, reka umaze ikintu kimwe kuzanye umutima mubi. Have bikomeza kunoba ngo utanavaho unanyanduza se. Hano sister, wari ugiye he? Mugwi walandika. Ngiye hano hepfo gatoya. Sister, niba ujya hariya hepfo ni ibiceri 300 yonyine, nubwo nahazi ndagutwara nkugezeyo ku mahoro no ku mutuzo, ndakugurira ka cyayi, ndagenda nkuhungeza akayaga. Igare ryanjye rifite vandarateri, ni ukuvuga ngo njye niba nareba ndagenda nguhetse no mu mugongo. Waziba. Katonda wanjye. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Niko. Shaka rya umwaka ufite ni wowe wavukanye, ntabwo ari wowe watewe. Ariko sha urafata. Sha satani reka mbwire ntuze we.